Nyuma yo kumara imyaka 7 mu bitaro kubera impanuka yakoze kamusigira ubumuga bw'ingingo ndetse akangirika n'urwungano rw'inkari, uyu muturage Habimana Jehovani avuga ko yamaze imyaka 7 mu bitaro nyuma mikoro aza kumushira inama adasezererwa mu bitaro adakize, ku buryo ngo kugeza ubu amaze imyaka 6 mu rugo yarabuze ko yasubira kwivuza. Ubwo twamusangaga hatuye mu mudugudu wa Nsakira mu kagari ka Bukinanyana, umurenge wa Jenda mu karere ka Nyabihu, yatubwiye intandaro y'ubumuga bwe. Ubumuga mfite nabukomoye ku modoka nk'ubusazi. Ibitaro nabimazemo imyaka 7. Uretse kuba ndi kugendera mu kagare, ingaruka z'ubumuga nahuye nazo naje kugera n'ubumuga bw'urungano rw'inkari. Ubwo rero byari bisaba kugira ngo buri byumweru bibiri nsange ibitaro bigire uburyo bimfasha mu buryo bwo gukorera isuku uruhago rwanje. Ibyo byose rero ntabwo kuva nataha nari nasubira mu bitaro ngo hagire umuganga ubinkorera. Kuva 2014 rero ubu ntabwo ndasubira mu bitaro. Uretse kuba yarabuze amikoro yo gusubira mu bitaro kwivuza, uyu muturage aravuga ko n'imibereho yitamworoheye ahavuga ko atunzwe n'abagira neza. Kurya kwanje nabagira neza hari ubwo nje kumva umuntu aranyakuye kuri telefone ntamuzi, cekora nimero yanjye yarayibonye kubwo bagira neza nkamwe nk'uko muje mukandeba, noneho akanyoherereza yanshiriraho nk'5,000 nanjye nkifashisha nk'umuntu waje kuyambikuriza ku muhanda agahaha akabona utwo kujya twaza. Ariko nabyo si ibintu bihoraho umunsi ku munsi ku buryo navuga ngo ntunzwe umunsi ku munsi n'abo bantu baba babinkoreye. Kubera iyi mibereho n'uburwayi bitamworoheye, uyu muturage arasaba inzego zibishinzwe ndetse n'abagira neza kumufasha agashobora kwivuza kugira ngo arebe ko iminsi yakwicuma. Nifuza rero ko ubuyobozi buyobowe na Nyakubahwa Perezida wa Repubulika bwamfasha bukansubiza mu bitaro, haba hari ubushobozi bwaboneka bakamvura, wenda byibura nkabikimu gace kugendera ku mbago. Nk'ubungubu maze imyaka 6 ntagera kwa muganga, kwicara igihe kirekire hari igihe bitera umuntu ingaruka zo kugira amayesikari, noneho uruhago narwo ubwarwo dufitiye impungenge kubera ko imyaka ishize ari imyaka myinshi. Mbese izo mpungenge n'amakenga mfite nyamazwe niho nakumva wenda byibura ko hari uko byagenda. Abaturanyi b'uyu muturage nabo bavuga ko ubuzima n'imibereho ye bibahangayikishije bikaba bitamworoheye na gato, aho nabo bamusabira kwitabwaho akaba yavuzwa. Nigiye tujya kumva twumva ngo ararembye cyane bikomeye, twaje kura kubera Imana tukabona wenda agaruye iki, agaruye ubuyanja. Twasaba kugira ngo wenda nk'intuza nk'ubuyobozi bwamo bukamusabira kugira ngo bafate abaganga bano bari kuza bashasha, nibarangiza bamusubize aho bamusubize mu bitaro wenda bikuru, bagerageza kongera kureba urwayi bwe kubera ko rwose buri gihe turi ahangaha tugira ngo ntiburi buke. Twe tukaba twabasaba kugira ngo muje mu nzego zo hejuru, hanyuma mumusabire kugira ngo bamujyane kwa muganga wenda bagire icyo bamukore. Kubera ko twe nta bushobozi dufite, twamusabira kugira ngo ubuyobozi burebe icyo bwamugenera, abagera neza bamufasha kwivuza. Twamusabira ubufasha bwo kuba kumuvura, byabishobotse akagira ukuntu nawe yabona ubuzima. Mu ijwi rya guverineri w'intara y'Iburengerazuba Munyantwara Alphonse ku murongo wa telefone, yavuze ko bagiye gufatanya n'izindi nzego kugira ngo uyu muturage ashobore kuvuzwa. Ibyo ni ibintu byumvikana, niba akeneye sapoti mu rwego rw'ubuvuzi ibyo ni ngombwa. Yamenya exactement icyo akeneye kubwira ne bakurikirane, ibyo ni ngombwa kabisa. Ibyo bashobora gufasha agomba kubona. Oya, nko kumujyana kwa muganga yivuze ibyo ni ngombwa. Ni ngombwa rwose kare kabikora. Mu gihe cyose yamaze yarabuze amikoro yo kujya kwivuza, uyu muturage avuga ko yagiye abangamirwa no gushyirwa mu cyiciro cy'ubudehe adakwiye, dore ko ngo yari yarashyizwe mu cyiciro cya 3 cyakora nyuma byagiye gukosorwa ashyirwa mu cyiciro cya 2, ariko ngo kugeza ubu kubona amikoro yamufasha kujya kwivuza biracyamubereye imbogamizi ikomeye. Gaston Nirembere, BTN TV mu karere ka Nyabihu ho mu ntara y'Iburengerazuba. Nje naje nsanga binunguye nsanga isoko baryimuriye aha ngaho. Bivuze iki kuri mwebwe? Nyine byadutunguye kuba twari tuzi ku isoko riremera hari haruguru tukarisanga aha ngaho. Nawe kano kaje tuhagaho? Nje nako bampaye gusa natanze amafaranga ntanga nayo ubushize y'iseta nzaza nkakoreraho. Babajije akatubwira ngo njyanama y'umurenge wabyemeje, nkavuga se umujyanama w'umurenge yagiye kwemeza ibintu ntanabimenyesha abaturage. Barangije baratubwira ngo. Bivuze ko ari umwanzuro wabagwiririye? Umwanzuro
bare yabuze abakiriya bayigira isoko. Aha ngaha hakorerwaga bare aho bahagaritse ibingi by'utubari, rero twe twasanze ari uburyo bwo gutekenika kugira ngo nabashe kwinjiza yinjize muri uru rwego rw'isoko. Niko twabibonye kwaguzwe kandi noneho twebwe byatugizaho n'impinduka mu bucuruzi. Aba ni bamwe mu baturage basanzwe bare mu isoko rya Nyacyonga riherereye mu murenge wa Jabana wo mu karere ka Gasabo, barimo kurira yo kwarika ngo nyuma yuko baje kurema isoko bari basanzwe barima rirema buri imwe mu cyumweru, ngo bahagera bagasanga isoko rifunze, bagasabwa ko bagombye kujya gukorera isoko ahasanzwe hakorerwa ubucuruzi bw'akabari. Kwinjira muri kino gikari cya kano kabari ugiye gucuruza yasabwaga gutanga amafaranga 2000 bitagira inyemeza bwishyu, ahubwo gahabwa agapapuro k'akajeto gateyeho kashe yanditseho akarere ka Gasabo. Bamwe mu bacuruzi bo bavuga ko n'aka kajeto batigeze bagahabwa. Ni ibintu abacuruzi ndetse n'abaguzi binubiye kubera yuko ngo bavuga ko ibi ngibi ari nko kugurwa kuri kwebwe. Dusanzwe ducuruza ibiribwa hano muri iri soko rya Nyacyonga, natwe byadutunguye tugeze hano, ubwo batubuza kwinjira, ngo kwinjiramo no kubanza gutanga amafaranga twayatanze. Ahangaha buri muntu arimo gusabwa amafaranga angahe? Isimbizi banciye 1000 banyatse 2000 mbabwira ko nta yandi mafaranga nsigaranye nayo nayagujije. Ahangaha mu busanzwe turabona hari hasanzwe hakorerwa bare, byaba ari byo? Ni ubwa mbere nanjye nari mpageze twacuruzaga ruguru mu isoko. Isoko rya risanzwe impamvu mutarimo ni iyihe? Ntabwo tubizi, twe duturuka kure byadutunguye natwe. Twe dusaba ko badusubiza mu isoko ruguru cyangwa se niba amasoko afunze bakatubwira ntitugaruke. Nta kindi twifuza, kuko mbona ahandi mu masoko turema za rusine turarema, n'ahandi wacu tukarema, tukumva ko nta n'ikintu twarengeye, ni ibiribwa twazanye nta kindi kintu. Izuba ryatwishe kandi isoko ryatwikiye. Ubuyobozi bwawe bwe ko impamvu ziba ari izi? Ubuyobozi bwawe bwe ko impamvu bwawe koze ibi ngibi ari iyihe? Nta buyobozi simbizi, nabonye baza kudusoresha tubima umusoro turawubima, ubwo rero tubona komanda arabazamukanye, ntabwo tubizi ibyo bavuga. 2000 mwaciwe babahaye inyemeza bwishyu yayo? Bampaye akantu k'agatike, nge simbizi ni agatike bampaye. Niyo fagitire murimo guhabwa? Kanditseho tariki 25 z'ukwa, tariki 5 z'ukwa kane 2020. Subize mu soko ni cyo munsi umwe n'izindi. Ngibi ngibi byagenze bite? Nge naje nsanga binunguye, nsanga isoko baryimuriye ahangaha. Bivuze iki kuri mwebwe? Nyine byadutunguye kuba twari tuzi ku isoko riremera hari haruguru tukarisanga ahangaha. Nawe kano kaje tuhagaho? Nge nako bampaye gusa natanze amafaranga ntanga nayo ubushize y'iseta nzaza nkakoreraho. Murakeka icyaba cyihishe inyuma y'ibi ngibi ari igiki? Ntabwo tukizi rwose uko bimeze. Murasaba iki mukecuru? Turasaba ko twatanze amafaranga n'iriya tike ntibayiduhe. Wowe nta nakaje tuhabonye? Ntako baduhaye uretse ko bandikishe mu ikaye. Nimo amazina bayashyize. Mu busanzwe ahangaha hari hasanzwe hakorerwa iki? Ntabwo mbizi. Aha ngaha hakorerwaga bare aho bahagaritse ibingi by'utubari, rero twe twasanze ari uburyo bwo gutekenika kugira ngo nabashe kwinjiza yinjize muri uru rwego rw'isoko. Kwaguzwe kandi noneho twebwe byatugizaho n'impinduka mu bucuruzi, batugizaho impinduka turi gusohora amafaranga ajyanye niba ari imisoro, ubwo si twamenye ibyo ari byo, ngo no kugura ikibanza n'ifatabuguzi, turatanga amafaranga avangwe n'ifatabuguzi ugura ikibanza, bikarangira impinduka zitugezeho nta n'abaguzi tubonye. Ngwino nawe utubwire. Twebwe tubona twaguzwe. Mwaguzwe nani? None se ko twabajije akatubwira ngo ni njyanama y'umurenge wabyemeje, nkavuga se umujyanama w'umurenge yagiye kwemeza ibintu ntanabimenyesha abaturage, barangije baratubwira ngo bivuze ko ari umwanzuro wabagwiriri. Bare yabuze abakiriya bayigira isoko. Noneho ndavuga ni se ko twari twasoza ukwezi kutari kwashira muradusoresha bwa kabiri, barangije baravuga ngo ubwo nyine ngo mugomba gusura kuko ahangaha ngo nta burenganzira tuhafitiye, ngo utabishoboye aca uhagende ukorera ibintu bye, ubwo utemera kwishyura amafaranga ikorera ibintu bye agende. None se rwose hari ahari isoko rigari umuntu akagenda hahatatanya n'undi, none dore aka hantu koko mwababyeyi mwe muragira ngo tugire gute, tupfe twishwe n'inzara kandi ibyo bihari abaturage barimo kubizana tukaza tukabihaha koko. Mu gihe ubu ngubu nuje gushaka icyo abana bari burye, ubu njyewe nabyutse ntanga 4000 ababa bari burye abanjye babura, ubu se ubu ngubu ndi bukorere mu iki cyanzanye hano mu isoko?
Ntabwo mwigeze mugishwa inama? Twifuje kuvugana na nyiri aka kabari kafunzwe kubera kino cyorezo cya COVID-19 kugira ngo tumenye aho igitekerezo cyavuye kugira ngo imbuga y'akabari igirwe isoko yirinda kugira icyo dutangariza. Tugerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Ruide Gonzague. Inshuro zose twamamagaye kuri telefone ngendanwa ntiyigeze yitaba. Tunamuhaye ubutumwa bugufi ahitamo guhita akuraho telefone ye ngendanwa. Twagerageje kuvugana n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Gasabo, nawe inshuro zose twamamagaye kuri telefone ntiyatwitabye. Tunamuhaye ubutumwa bugufi ntiyadusubiza. Turacyagerageza kuvugana n'inzego zirebwa n'iki kibazo, ubwo baragira icyo badutangariza tukaba tuzakibagezaho mu makuru yacu ataka. Ibi bibaye mu gihe inzego z'ubuyobozi zitandukanye zidahwema gusaba abaturage kudahurira mu ruhame, ndetse hagati y'umuntu n'undi hakaba hajya metero kugira ngo hirinde ubucucike bushobora kuba intandaro y'iki cyorezo cya coronavirus. Mu gihe muri kino gikari cy'aka kabari abaturage bacucitse ku buryo ubona ubwirinzi nta buhari. Icyifuzo cy'aba bacuruzi ndetse n'abaguzi basaba ko bakagombye gufungurirwa isoko ryabo ryafunzwe mu byo bita manzaganya, ngo akaba ariho bakomeza kuremera isoko, dore ko hari n'ahagari hakaba hanatwikiriye mu gihe iki gikari cyari gisanzwe cyakirirwamo abaje muri kano kabari cyo ubona ari hato cyane, nta n'abantu basaga 20 bashobora gucururizamo. BTN TV mu murenge wa Jabana ho mu karere ka Gasabo, Ndindahiro Valence Papi.